mukurikiye ni kuri Kiza TV Show nk'ibisanzwe nongiye kubasuhuza kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Reka nizere ko mumeze neza mwese aho muri mu bihugu bigiye bitandukanye, nizere ko mumeze neza mwese muri amahoro. Ariko by'umwihariko ndashimira wewe wakoze subscribe ndetse ukandika na comment, ndagushimira cyane. Reka nizere rero ko mukomeye muri amahoro, ndetse ndashimira namwe mwandika inama cyangwa se inyunganizi cyangwa se n'igitekerezo muri comment. Inama mugira abantu zirabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Impamvu mbasaba ko niba urebye ikiganiro cyacu ukagikurikirana wajya ukireba hanyuma ugatanga igitekerezo bitewe n'uko wakimenye cyangwa se n'abantu twaganirije, kuko birabafasha, inama zanyu zirabafasha. Hanyuma uyu munsi tugiye kuganira n'umugabo wa Samantha, niko ndi bukwite ko nge sinzi izina ryawe ariko urabanza twibwira. Ariko nta mpamvu yo kuganira wakambije. Ndabona warakaye kandi ibintu ni amahoro, ibintu ni umutekano. Rero nagira ngo rwose wumve ko ari amahoro, nturakare, tujye kuganira ibintu bisanzwe nk'uko n'ubundi ujye ubiganira. Rero njyewe ni ubwa mbere ndatuganiriye, nguheruka kera cyane uri gupropoza Samantha, niyo hantu nguherukira. Urumva haciye igihe wabaye umugabo, rero umupapa nyine wenda ku giti cyawe sinzi nubwo utabyemera, ariko nyine ni muri ubwo buryo nifuje kuganira nawe ku bijyanye wa mugani n'umuntu witwa Samantha, n'umuntu umeruka ari umushere wawe, ariko kuri iyi nshuro akavuga ko mwabyaranye umwana ariko utaremera. Rero ntibikubangamire kubikubazaho ko Samantha ni inshuti yanjye ya kera, nifuje ko kuba namenya amakuru ye, ariko nk'umuntu nawe mwahuje nifuza nayo kumenya ibyawe, kuko twaraganiriye agera ibyo tubwira ku giti cye. Nifuza nayo kumenya uruhande rwawe, kuko hari igihe umuntu avuga ibintu akavuga ku ruhande rwe ariko ntavuge byose, kuko ntawivuga nabi. Niyo mpamvu navuze ni ku mpande zombi, naganye na Samantha agira ibyo atuganiriza, ariko ndavuga ni nzagushaka nawe, kuko ntabwo twifuza ko imiryango itandukana, ariho noneho umwana bakeneye. Niba hari umwana wifuza kubaho arerwa na se na nyina, ariko hakaba hari imbogamizi z'uko umwe muri mwe atamwemera, tugomba gushaka impamvu ituma umwana mutamwemera, niba ari wowe uri mukuri cyangwa ari Samantha uri mukuri tukabimenya, ariko byaciye mu nzira nziza. Ni muri ubwo buryo rero nshaka kuganirizamo, ariko reka mbanze nguhe ikaze mu kiganiro, tuguhaye ikaze. Akoze cyane abashoboje. Njye n'ubwa mbere tuganira, uratubwira amazina yawe. Tuneteza Gilbert, yirukana ntebe Samantha. Uri gupropoza, wishimye cyane, ariko nyine ubu byaje guhinduka. Oya, ndishimye nta kibazo, nuko nyine byaje kunakari cyane. Narabyaze binaje narabyihanganira. Ndangu ifite nk'ibisanzwe nyine byerekana bivapoza. Nari mpari rwose. Mari wari uhari nawe ndimo. Nari mpari rwose. Turi kwitegura n'ubu. Kwitegura n'ubukwe. Nyuma yaho nawe nari n'ikibazo nyine bukazi nyine. Bajya batumutunyanga nyine ukaza badufunga twese. Yego. Ari mbigenderamo. Ntabwo agwa nkasa. Ndumva arafunze ari umwe hari umwaka wenda ku mwaka wa ngaho urimo. Ako nyine ngenda. Mfite gando kwa no ura mu Samantha nyine na televiziyo naho bize. Nanjye maze kufunga. Fungurwa. Akwenda kumusura. Ndanamushobora ko yasuye kuri gereza, nta kibazo gihari, nyamara urukundo rukomeje. Namukundanye. Nta kibazo pe dukundana, urukundo rukomeje, ariko nyuma yaho nyine ndafungwa, gufungurwa, ndataha, izi mu rugo baza kukunda, baza kuntora, ndi kumwe na famiye yanjye kunakwa kuri gereza. Ndaje kunamubona, afite umwana. Yari afite inda y'amezi atandatu. Ibyo ntabwo yabimbwiyeho, nabibonye, nabonye ko ntabwo afite umwana. Ariko ni ukuvuga ngo reka nguce mu ijambo gato, njyewe twaraganiriye nsobanurira uko byagenze. Urumva ngo igihe yasamiye inda ni cyo gihe bagufungiye. Noneho ibaze nawe gusura umuntu muri gereza, ukahita unamubwira ko utwite mutabanaga. Nizo mbogamizi zatumye atabikubwira. Ibyo uvuga ni ibyawe nawe ukavuga ibye, birumvikana. Kuriya ni byo nagiye nahita mubwira, nize gukurikira ikiganiro ejo bundi. Akunaga cyane namase kuvuta ufite inda y'umuntu bivuze ngo ntabwo dukwiye kumuga mutwitiye, sibyo? Nshobora kumva ko mbitwite nkagira ibyo mbipurabinga cyangwa ibyo mbyakira mutima wanjye nkagira nkanabyitegura yewe, kuko nk'urugenda ndetse nk'urugenda uba ufunzwe, ufite umwana wenda hanze bakawufunga, ntabwo wajya umwitaho na famiye yamwitaho. Famiye yamwitaho kuko famiye ivuga ati umuhungu wacu afite umwana akatumwitaho igihe atarafungurwa, nafunga azava ati tumurera natanafunguka azava ati wa muntu yasigaye ku muryango neza turamushimira. Ibyo ntabwo byakoze rero nawe rero. Ngo rero kuba nataje asanga afite umwana no kuyimbwira bitandukanye. Bivuze ko wowe icyo uvuga, bivuze ko washaka bikubwira uri muri gereza. Yes.
ese ari gutumura ngo atwite mbye sa twite meze 9 tomara usta ni na meze 9 n'ubundi n'iki ndafumwa akafunga kugura meza ngaya meze 3 na kuno amwanu kwezi kwari kurashika kuri kuraje ndo batukuraje ufite inda y'umuntu ngo yakugiriraga imwe akavuga ngo nabikubwira ngo urajya muri koma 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 ko byake batanukanye cyo kujya muri koma nka byake njye mako najya muri koma aho nkayivamo kayivamo kandi gena na gena n'ishono kutajya mureka Kwishima wewe. Anga nishima. Nawe yumvaga numenya ka twita uzishima kuko ngo yarazi kukunda abana. Wewe ukunda abana umuntu wanga abana pe. Abantu umuntu abana mu kwa kunda ko nabanongogisha. Ariko rero bitewe n'ukuntu uwo mwana yabyamwake cyane ukuntu umwana bavugiye gahunda ziwe zose. Eh. Umuntu n'uwo derukanira ariko nyine naratashe afite umwana nyine. Umwana ngo nuwanyatse uwanje ushingiye ku cyoro wanje. Mvaze ibazo byinshi. Mwa kugena ngo nyina nka mure kugena ngo nanze kujya muri koma ikindi biki nkumva ariko ngari kukimvuga ko zajya muri koma kandi nkumva ngiye nafite bishingiye iyo mvuga ati nyimvuga ati rero oya iyo tuce ku ruhande ndagushimika ibyo wakoze cyo cyo kujya kusura kuri gereza kana kanaza rukanje murira nta kibazo ndi gushimira ariko ibindi bintu byo tutubyoreye ubwo niko kumwihakana uvuga ko umwana atari wawe nuko uko pe nuko ukuntu uvuga kandi ari wowe ari wowe ngiyewe nawe kubati uyu muri vuka benda ari mukuri cyane ari mukuri hanyuma Samantha ariko yavuga ko yavunitse kuko najyaga mubona ku ma social media yatwise ari wenyine nta kazi n'ukuri ndarumva nago twituri wanyu uravunika ariko aravuga ati impamvu atabikubwiraga ngo yagira ngo nyine ngo bitagutera ikibazo ariko ikusa ryabayeho wa mugane urumva we impamvu atabikubwiye yatekereje ibye ariko nawe utekereza ibyawe ahubwo wenda nanone yavuga ati nimbi mbugira ari muri gereza nafunze yifite ibibazo ndabamwongereye ibibazo kumbi ni bya bibazo noneho biri kuza inyuma gusa mu bintu bigaragara nibyo namubajije ntise ni gute umuntu yihakana ukishaka kwihakana umwana hari ukuntu umuntu abyara umwana akaza asana nyina fotokopi kuryo uvuga turi umwana kubyo wanavuga ati nuwanje ntangira umbyemye ariko uri umwana murase oya kwa dusa kwa rizo se niba ari ukubyirengagiza ubishaka niba ari kudashaka kubitekereza simbi oya amaso gutya gutya mu maso gutya nutwiso nutwawe neza neza abagurose niba mwe kuko mukumuga kwenga umwana yamarasa mu rugo kuko bazi ko mu rugo utari kureba no kukivuze mu maso se nanda nyobo gitusa abantu bose barabivuga ariko reka kubivuga ariko we ntago ubibona iki ntago ibona nko kubivuga ntago kubivuga ngo nite mbyemera siko bimeze ntabwo bizo bigura ngiye mbwa ati wowe kubivuga no kuba dusa shoko nese nkurugero shoko umwana ukora naka abaturanye nabo barasa nkurugero wapfa shoko umwana ukora naka musa nta n'umukino wapfana nta n'umu naziranye nta n'icyo munahuriyeho ariko uraharaho mwahuriye haracyo muhuriyeho niba warahuye na nyina ukiwe umva ko mwasa ntacyo mupfana yega no kuvuga ngo twana ariko twende vuga ngo twa twajyamanya nakibazo kandi tuvuge gutyo kanga wajyamo no mugatwe ne gatanu turamutende kandi nyine warayimuteye shoko nyine kuvuga ngo namutenda nuko atwite yabyaye okay niyo mvuga bwa kwashingira ko atwava ngo namutenda kandi we yambwiye ko ngo mwabikoze nyine iryo rimwe bitabihubo bihwaniramo nyine yaraye iwawe bwije muri bije y'ubukwe ntago mwongeye nta handi yongeye kubikorera nyine bihita bihwana nyine nashe kukubwira inkuru nziza asanga bagufunze hanyuma ku giti cyako umuryango wawe ubitekereza aho iki wenda ngo tuve ku ruhande rwawe ntiwemera umwana hanyuma famiye yawe uko biri kose ntabwo bayiberwa ayo makuru imiryango yabyakiriye gute ibyo ko biri kose imiryango yamenye ko umushire wawe yabyaye ariko utemera umwana famiye zabyakiriye gute urumva famiye na famiye afata umwanzuro kandi ufata umwanzuro ngewe nkanyira ubwite kandi ngewe nariho ndumva famiye n'abatero ibintu mamuberetse tujya twe gakeya turebe ahubwo katasanga tumeya twirengera indi kosa runaka tuzatekerejeho bada bingenze kabyikurikirana nziza bigisuzo cyanjye kivuye ku mutima wanjye ko nababwiye nabo baranyumvira nk'ababyeyi nyine ubwo nabo nyine ntibashaka umwana nyine wajya rumva ntabwo ari uwabo nabo bamiye ko atari uwabo umubyeyi nabo ushobora umwana ni uwabo umwana n'ingereho kubabwira ngo barabwiye bina ngo bavuge umwana ngo bemere umwana njye ntamwemera ntabwo kiri ikibazo giteye ikibazo gitandukanye nacyo ati mamuretse njye umwana we nzamukurikirana nawe bakurikirana nzaba igisubizo njyewe kive ku mutima wanjye nabajije Samantha nise ku mugabo aho washaje mwabyaranye yambwira ko bose ngo wagiye uramubangisha ubabwishyiramo nyine amagambo ngo yo kumwanga mubeshyira ibigambo kugira ngo umuryango ngo nta muntu n'umuryango wari wamureba nta n'urabona umwana
wajana kubusuva unoku na kubusuva na mani shumugi ango na upge nubuga remano ba bjenda ba bafuga na malaga ni ra atirona urero ikosawa kuzi ni ringi ni ringi ba yakubge na ni yuko sa jumbe kan wewe kuara vuzungwa zikomu gera tu kiti gadiya honga ba na muri jereza ni chino tafa kuyumbisha na wewe urumu mokuru te jereza okay atirava atirona urero ihanga ne mubije nk'umuntu wabyorabye nta kibazo umuntu abye ntago kirero umwana ngo kiba kinini cyangwa kigorana je no gufasha nda ku ruhande cyakora ubitera umutera nko kumugufasha ariko rwose twege ntago tagize yarabyanze kandi kuri nabwiye ko nabati ni mubireke ni ibintu n'ibyanyenda bikurikirana hanyuma icyifuzo cyawe wowe ni iki wowe kubgawe umuntu aravuga ko mwabyaranye kandi ntiwemera umwana kugeza isaha umwana ageze amezi 8 atangiye kurya aranywa urumva ari gukura nturamwemera nta kintu na kimwe uramufasha hanyuma kuri wowe iyo utekereje ukareba wa mugana ibyo byose ibyo byose byavuzwe n'ibyabaye umva icyo wifuza icyifuzo cyawe ari nk'ikihe urumva cyangwa byagenda gute urumva Samantha yabigenza te cyangwa se umwana amaherezo nayahe muzakomeza mubane gutyo muterera hejuru umwana akura atazi ahahagaze oya namubwiye nyumva amatumanga mutima w'umwana rwanje genda ushaka kubyo kumisha DNA n'umwana makupimisha DNA cyangwa umwana rwanje afaranga nzagusubiza byo nari mugepe nubwiye kugira ngo duhindure ko hari ikintu ibintu abantu benshi ba iyo bafitanye akabazo baravuga ngo ujye gupimisha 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 ni amafaranga amafaranga ariko n'amafaranga akora amafaranga nese ngiye bwo mwemerera amako kumutaye ishoro byanjye bwo nkasa batari wanje nabenderera abandi utanga ibishoro nta nkugira umwatsi ndamuse muri mufasha bati kamva nkamwemera nyuma akaza pa umwana bati umwana no wanje byanjye ndabiti we ya yasubiza we icyo wanga no kurerera undi icyo wanga kurerera undi nyine kuki kucyumva kwenda kuri wowe urumva renda wari mukuri nge nabonye umwana musa numva kare mukuri oya ariko ngo nabaturanye barasa turanye barasa nyine bangayese basa nakimapfu nakimapfana none se uragira uti ngashaka amafaranga apimisha ashaka amafaranga cyangwa ashaka amafaranga cyangwa arebe gupimisha n'ukuri na amafaranga menshi uriya mugore ndabimana naye umugore wawe kandi tarabo wawe Samantha nakazagira nta nako yigeze akazagira ngo arafura gusikase ko gufura k'ibihumbi 2-3 aya mafaranga zaguragira mu 200,000 ajye gupimisha umwana uko icyo si kigeragezo cyasuka umuhima urimo kugushaka kugira nuko na ayo namananiza nawe urabizi neza ko ntaho yayakura akavuga ngo nubona namananiza nzi azayakura utambeshya azayakura azaguza neze kukiyumva ko kukiyumva ngiye azishyura ikize basi mu yamuye okay byibura nawe shyiramo akantu kuba umuntu kukubuga nk'umuntu erega iyo umuntu mwakundanye mugahuza imibiri nubwo havuka ikibazo hagati yanyu ntukumve ko nyine mubaye abanzi nta handi hantu muzahurira shyiramo n'akakantu kuba umuntu kuko mwakundanye byibura ugashyiramo avuga uti byibura nk'umuntu twakundanye ni mariyamo igihe iki ni iki reka ngo ushyiremo imiyaga basi ngufashe amafaranga nyatange niba uyafite kereka nimba utayafite byibura uyamutangire noneho we ahubwo wagusigara imideni ijya kukwishyura kuko afite ikibazo niba ufite ikibazo yego arababaye ni nawe ubikeneye cyane ariko nta mikoro kumubwira rero ngo ashaka amafaranga icyo kintu ni ukumuhima azayabona ashobora no kuyashaka amara amezi 5 atarayabona icyo kintu ni ukumuhima byibura nawe shyiramo akantu nk'umuntu mwakundanye ushyiremo iyo miyaga umwana naba ari uwawe ntayazagusubiza naba atari uwawe azayagusubiza byibura aho ntiwabushyizemo imiyaga myinshi cyane ukaba umuruhuye kuko umva ufite ibibazo nk'ibyanye nawe abizura oya ndumva ukutaye kumugira impuhwe kurangiye kurutongera kuzingirira kwifata hamwe fata n'ahandi wumva kuri kwa buri muntu wese umva numva kumenya kuri kwa buri muntu wese ugenda ujyanisha no kujyanisha nawe ari wowe ubaye ngiye ari wowe wabikura utari wowe njye mu kigo cyanjye basi njye namuguriza basi make namuguriza make kimwe cya kabiri akazana neza nyamugurije bwo asanga atari umwana turajya yasubiza ese kucyumva ko atari uwawe wowe wamaze kwishyiramo ngo atari uwanjye kuki utaba uwawe ubundi uwanjye ariko utari uwanjye ni ikindi nanone biratandukanye ngo azaba wowe cyangwa ntaba uwawe none ubwo ntabwo bite bwo oya amafaranga ni ikintu numvise oya amafaranga byo nagende agerageza ashakisha niba famiye nafite famiye nje ko afite famiye nini rite yanjye famiye ye rero nayo ngo ni zero afite famiye rite nini yanjye kandi umva ntago yabura famiye imufasha na hotel mu cyaro bafite ubyo bwo muri bina azayabona zamuna bose ndabizi ne kuzabona abone ngiye byanjye mu birimo muretse mu birete
uri kumenya ibyawe nyine ndi kumenya ndi kwitegeza nimenya n'ibyanye nta kindi nakora pe nta kindi wamufasha namba ntarashwa ariko se wewe wenda kumufasha byihurira uriya mwana naza wenda tuvuga amafaranga akazashyira kaboneka azashyira yabone nyine bizatindira ko wenda zayabona uriya mwana n'usanga ruwawe n'umwanya uretse mwanze kumbwira uriya mwana nazaba uwawe n'ukuntu nyina wamufashe nabi n'amagambo wabwiye nyina akamukomeretse n'ukuntu nyina yabayeho naba atwite ari wenyine akakurengera avuga ngo atabikubwira bikagutera ikibazo uri muri gereza umwana murera wenyine umwana akaba agiye kugira umwaka amurera wenyine nkubwo nabu wawe wowe ho noneho wowe uzabe uzakora iki oya yewe wenda sanze nkugira wenda sanze ari uwanjye namwe mpamagara nkaje gutanga na sembazi ukuntu wese wakoze wese wakase mbazi ababarabarirwa sibyo ahamita musemba ukwiye mwasembazi wose mbazi namugira turakandegeka kare ndacyo bitabari kiro bazuva ku kiro hari kandi kicya kare ndaka amafaranga ariko wayamusubiza yamusubiza namusubiza pe nako musubiza nafemene nabwiye ati rero sho kubenda kuza kumwana ko wanje ntabona amafaranga muzangureza kwishitumwishure kumeza tukumeza tumutube famiye nta kiba afitanye nawe nta kindi namugengewe ariko harimo n'ikizere gicaye umugerera kiza kukimujya ni ngombwa kurumba niba ikizere gice kuko iyo umuntu mukundana hari uburyo umufata ubundi uko ndabona umuntu ushaka kuvuga uti shere wanjye ndamwizera nubwo namusiga ahantu aha n'ahanzi neza ko atajya hanze ikizere ariko kuba uri kumukeka byine ko atari wawe nta kizere cyinshi ikizere kizere niba kizere niba mama nta kimwe nta kimwe nta kimwe cyane cyangwa nta mwizera ntibyumvikana kuri umuntu afunzwe amezi umwaka n'umwaka ni munini wa amezi cumi n'abiri ni menshi kandi kuri igitsina gore gihinduka vuba kandi igitsina gore gishuka vuba ushobora kuzumura bati ngewe kwizera ibitangaza gukina gutya umugabo yaragiye ariko niba yaragiye kandi musigare nkukorera ibyo atagukoraga birusheho cyangwa ibyo yakoraga gira icyo ndushaho urumva yamara kujya muri sisiteme yo kujya muri sisiteme abantu barahinduka akaza kumenyamo kwizera ibitangaza asa nawe ugasanga wenda abo wenda baryamanye nk'uko wenda twaryamanye nanjye cyangwa mutenda undi akamwitakana nk'uko amaze kwitakana akagenda ati nubwo yamaze kugenda reka ngewe agahitamo kuyima nyine kuko itayimaze kitayima iyo ndi gushingira bati kuki nyine kuki ngiye batayishe atabati ni umuntu ayimuteye akagenda rikorera muri gereza rikazaza n'ubundi nta kibazo azafite ubwo kwamufunze reka nyimwegekaho niko mbitekereza sima mu butabyumva ngo uva umwana murasa sima bigira kometa umwana turasa cyane uri gukeka ko ashobora kuba yaratewe n'undi akavuga ati mbuze se w'umwana reka mfe gufata uwo nari mfite ese ntabwo ujye babona kubizi genda ngiye gishingiye zabayeho hari ababikora agafatira nagahita avuga ati yari uwunze ibyawe yose nitabaye uwunze ibyawe nawe uwunze ibyawe nagahita n'amagambo usubamo n'amagambo uwunze ibyawe ufite yanjye tunaziranye yewe samantha uko umuzi yabikora reka kuri abantu barahinduka kuko umuntu arahinduka umuntu wese yahinduka bavuga ngo bavuga bakikora cy'umugari mu kinyarwanda bavuga umuntu ni mugari saa ku isi umuntu wiza yaguhinduka yanagucamo igikosi utatekerezaga nk'uko nanjye bafunze nizera abantu twakoranaga kuko isi ngiye bahamye kuko baduhindutse bakatumenya amanyanga gufungwa baraguhinduka tujya amanyanga gufunga umwaka hejuru agaherere ni ukuvuga ngo umwanzuro wawe wafashe icyifuzo cyawe ni uko uzamwemerera ko umwana yabanje gupimisha numva nta n'ikindi kintu kimutwangira utekereza ubu ngubu rwose ntabwo se ujye utekereza ujye umukumbura umwana se wakumbura umwana ubundi se wakumbura umwana utabyaye noneho ukuntu wafashe umwanzuro ngo utabyaye bagira ngo nta n'ubwo wifuza no kumubyara bajya kumubyara namubyara kandi umugabo wese yifuza umwana ushobora kuba utabyara ushobora kuba utabura kuto wanjye nkazabyara undi wanjye nta kibazo gihari pe yambwiye ati uraturiya mugabo wanjye yakundaga abana ati numvaga ati naje ntwite rwose ngiye kumusimbukira ngo muhobere numva ngiye kumubwira inkuru nziza ati mbona ndebanye iseseme n'ubundi ndabakunda ariko kuriya umwana wawe mukunda kuko ati umwana mwamukunze mugureje mugure akabiswi mugura umwenda w'impano mugura inkweto z'impano ariko umwana wemeye umwana wanjye namuvanye amaraso yanjye utanga imibare myinshi nawe kigali uramuzi nawe kigali ishuri ibyo bitunga byose ndabizi ko bijya mu nshingano z'umugabo niyo mpamvu uvuga ngo naramwanze ntabwo namwanze nanjye oya sinamwanze amakosa niyo yateye nkuba biteye byose nta byangana kubaza bibare nabyo isaha ku isi bizarangira ahita agira iherezo
Nashikama tuza ubu bagire. Abe papa abe na mama. Ayi papa ni mama. Ari kamaherezo ushaye gihe bino bintu bizarangira Samantha ntago uzamukira. Sinzi. Nkuko nanje ntanje sanze atari wanje nige ntakaza ngo anyana ku kuri kamera ntanye nago yanyira. Kuki umva kinge nako kinge umva yanyira. Nawe ntiyagukira. Igeze kuki umva nge asanze atari wanje zo bagira bitebwo. Ariko umwana akazakura agasanga rwose mwabanje kumuhura na mujya mu nyiko muramuburana n'uwanjye bwa nyuma na nyuma akabona nyiraho. Ikiza cy'umwana iyo umwana akiri mutoya ya amayiga nahari nicyo ndi kubishimira cyane nuko ari kugera birugutana ataramenya ngo papa n'uyu nguyu mama n'uyu nguyu ese. Rero nimba mubikora ibyo gupimisha mupimishe vuba umwana atarakura wa magana ngo abimenye yumva ayo mati. Yewe nago ngiye ibyo gupimisha nago bindiho ngiyewe. Nago bikureba. Nta kintu nandi ndeba rwose. Uzabibaze na Samantha azakubwira. Ese umwana yitwa nde? Ahubwo nanjye mwamubajije. Nabyibagiwe nabo. Ntabwo namubajije kuko umwana yitwa. Namubaze nanjye nago nzi ko umwana nago mbizi ntago nkine kubimenya. Nta nubwo ushaka kubimenya. Ariko ubwo umunsi umwana nusanga ari wawe uza aya magambo gusa nkeneye no kubimenya. Yes. Hanyuma se cyangwa sha ufitiye undi sheri muri iyi minsi hari ukuntu kukabaza ukabaho ugahita wibonera n'undi muntu umutima w'utukunda n'umuntu kakanya nawe tawugira umuntu ukakunda abantu batatu icyarimwe abantu batatu baratandukanye twitonda ugatwitekerezaho. Iyo kibazo cyane ngo kirakemuka ujye kwinjira mu yindi kese. Kuba kitarakemuka se kare ikibazo nyine ko ari impamvu y'uko hagati yabuze uwemera. Oya, nta mvugo yo kujya mu yindi kese ngo hani umutwa nyina n'ibyo mbaribyo ngibyo. Kiva ku ngi ukundi umukobwa cyangwa ukundi mama no, nta biri umutwa. Ni ukuvuga ngo umara gupimisha umwana ugasanga atari uwawe muzatandukana nyine. Nisa iki kibazo cyo kwa noneho ni mumara gusanga umwana ari uwawe bizagenda gute? Niryo gutekereza naba ari uwawe nyine ugapimisha ugasanga amaraso ni mbye undi ka abeki undi kino uzabigenza gute ikintu ufana n'umwana n'umuntu mama we umwana ari uwawe ragenda urambo yizo urajya muri etwa nyina nyine murahura kumara cyo kumurikisha n'ese ubundi byanditse kuri inde cyose ubyo ngiye kucyo kwa muganga ko muganga kwase ko bete bandika yemukuye kwa muganga atamwandikishije sinzi cyo ngise n'imubazaho kandi umwanya wabyo kubitwe kwimubaza sinzi yendo zamubaza zakubwira ubwo bivuze yuko nusanga ari uwawe uzamwandikishaho. Nacyo n'umwe kwinikisha n'ishara z'umubyeyi zazikora nta kibazo nta kindi cyari cyagerekire ariko ubu nta kintu muvugana wagiye none kinyine kumagara no kugefuna abantu bafane n'amaboroso n'amubaza nta muntu wabo umujye muvugana cyangwa uri kuvugisha wiwe famiye yabo wenda ngakubaza ati se bimeze bite umwana umugore wenda wiwabo wabuzi cyangwa se nta nabuzi hari ukuntu umenye ugira ukundana n'umuntu akagupresenta abantu biwabo cyangwa se akanabaguhisha ntubamenye hari abantu biwabuze ngenderanye n'abasaza niba tuziranye ariko nabo ntago nabyo byaho tubiganira amaho tunamo kugira ngo tubiganireho tuvugana bisa nyine bifite amakuru yawe aho nyine ibyo byaho ngo nyine nabindi byaho ngo bikomeye cyane byo by'umwana ntago mujye muganira ku bya bushiki we oh yeah reka nta mpamvu nta muryango nta muntu w'iwanyu uraza kureba umwana nta n'uwabo uraza kureba umwana sinzi niba bagenda cyangwa basura nasimbizi byano simbizi cyane wiwanyu yajya kumusura ntubimenye ntabikubwire iyo kumara cyo kujya ntimenye nagomba mu rugo nagomba mu rugo wacu nyine mfite nibera umuntu w'umusore akuze akaba akeneye kuba hawa kwishakisha ubuzima urumva nyine ko byagenda nyine nta mpamvu yamenye ngo umajye kumusura cyangwa amusuye ntabwo napfa kubimenya rwose hanyuma turimo kugana ku musozo nagira ngo bigire ikintu bwira abadukurikiye Samantha mwaba ibyo bintu byo yatwise asenga ari umukozi w'Imana asengera abantu ariko nyuma yo gutwita abantu baza kumuvaho baramwanga bavuga ko nyine yasambanye yakoze icyaha kandi akijijwe ndetse abantu benshi barabimwangira urumva ko n'icyo kintu cyabayeho arabizizwa kandi atari icyaha ariko urumva ko yaciye muri izo nzira zose kugeza kuri uyu munsi yarambwiye ngo aracyasenga hari abantu bake nyine afite nyine agasengera nibwo buzima bayeho hanyuma kugeza kuri uyu munsi wowe ni igiki wabwira abantu badukurikiye abantu bari kukureba abantu bakuze nyine nk'umuntu wakundanye na Samantha ariko bikirimo
ukiri kwigaho ibyo kuzuza hagati ikibazo cy'umwana wababwira icyo abantu badukurikiye hari abari ku ruhande rwavuga ati nibyo haravuga batuye umugabo nta kigenda ari guterana umwana ibiki n'ibiki kandi umwana ari uwe abantu wababwira iki kubabwira wenda mpereye kuri njyewe bya samata ntabwo nari umwana cyangwa mbivugeho kuri njyewe urumva wenda banenga cyangwa bakambangarukira sinzi ku kinyamitima yabo akamitima nayo ngayo kuri njye nayo ngayo ahubundi ibindi byo naho Imana hari kunayoboka nta kintu wababwira nyine abavuga ko nyine uri guta inshingano ntabwo n'inshingano ntabwo n'inshingano nabo bagiye bashyira inyuma agatekereza cyangwa akareba cyangwa ku byo babwira hagenda bangarukira cyangwa bangarukira Samantha ubwo rero twese nabidasa n'ibitekerezo ni irihe jambo wabwira Samantha ugiye kumbwira ko uri buze ujya kubwira Samantha ngo mbandi buze numva ntabwo cyangwa se akadomo mbega urwango umuntu ufite urwango rwinshi oya ntabwo ufite ntabwo ufite ese ku buryo umuntu agwaye atigira ikintu guhe umuntu ukavuga ntacyo mfite ubu namwe ubusa mwe mwe nta rwana musuhuza kamupepe oya ese rapi umuntu abona ariko asha ahavuye urukundo koko nuko biba bimeze oya basa uri yumva tuje base yumva tuje ukareka dusoze twari turi kumva uruhande rw'umugabo ngo rw'umugabo se ndako ngo shingiye da rw'umusore wakunda se ndavuga ko mwasukundanye ndabivuga ngo iki oya ubwo twakundanye ko namukundaga mutereye ibi abanosora bizwe turwana n'umusore watereye ivi Samantha bakanakundana ariko bikaba bitakimeze neza twumvise uruhande rwe ubwo mwese mudukurikiye mwumvise hagati yabo uko bimeze ukoraho kuri ubwo nyine reka turindire turebe Imana nigira neza umugisha Samantha akabona amafaranga agapimisha imanza zigacika tuzashima reka dusubikire hano turasubira mu kiganiro cy'ubutaha.